Maze rero data ntaka ndagakunda, ariko ndaje mbabwire rero uburyo buno ubutumwa bugufi. Gutwaza ntabwo. Ye, reka maze mbabwire ubu ni ubutumwa bugufi data. Maze rero burya ngo iyi fa ivuga fiancé, iyi a ivuga amagambo, iyi na ivuga nakubwiye, iyi ta ivuga turi babiri, iyi a ya nyuma ivuga arasohoye. Buriya hari aramuhobeye kuko nibo nabwiraga. Ugize ngo Izenyo. Yewe. Maze bacabe ba bakobwa beza cyane bave koza bafate position maze banyitwarize. Ntabwo ndi umwikorezi w'inzoga ngo ngende umushumba. Mwamumera amashyi. Amakipe akorera bari mu rugamba. Data ndategereje. Yamba mu mupira dufite umutoza w'umuganda ajya avuga ngo "The only challenge". Data rero buriya iyo byakomeye, iyo umwanya ubaye mutoya, turakoma amashyi gusa. Namubonye ngo Yaje. Waza kibatenga, sindi umwikorezi w'inzoga. Waza nushaka kunyura aho ngaho. Hose ni mu rugo. Hose ni mu rugo. Wavuna umuheha akakongera. Maze muvandimwe wanjye, dukomeze twishime, dutarame. Buriya ariko iyo wumvise ijambo ineza, uri kwa Munyaneza ineza. Tuzageza ejo bundi. Dukomeze tuvuge neza. Ni Imana yaduhaye aya mahirwe kugira byiza nk'ibi tukabisangira. Yego. Aho ngaho ubwo byaba ari gahunda. Shaka ko nyirayo ayikora. Nyirayakoreho. Nyirayo yakorewe. Okay, sate, sate, baragijana ntibarya ijana. Dore ingeri yanze bugabuga na murima imbeho abakobwa bahiye kera na runyazi nimuce rwego na rwiyamirira ejo bundi rumenera ngabe zahema iye. Dore rubibi rubereye ibirori, intore zibereye guhamiriza. Mudahamagaza Imana ingoma nziza bayihamagaje umurishyo. Induru ivugije bemera mihigo mu gicuku n'ibyo insengamihigo tunga utunganirwe di. Seka sha, seka, seka. Yes, ibyo birahagije. Ubundi reka tumureke ihohoterwa twihute. Barakoze cyane abadufashije. Nagira ngo batahira bafite gahunda yo kumenya ko iyi nka y'ikiraro iri bugeremo, baze gukoresha inzira ya hano.